Nongiye kubasuhuza mwese mukuri cha Davis Media Rwanda TV. Uyu munsi bazaniye ibikapu by'ubwoko bugiye butandukanye. Wifuza kuyosha igikapu aho waba uri hose, ushaka guhamagara kuri iyo nimero iri aho hasi kuri ibyo bikapu uri kureba aho ngaho. Ni ibikapu bigiye bitandukanye aho waba uri hose wakoresha. Rwose dukora ibikapu neza cyane. Ndakeka ko aho uri hose ushobora gutekereza ati ndashaka igikapu, rwose ntibikugore. Hamagara kuri iyo nimero iri aho hasi nawe tugukorere. Komeza gukurikirana Davis Media Rwanda TV, ndabakunda cyane kandi nkumbira turi mu gikorwa subscribe.
kubwira ngo mwakoze kunkurikirana kandi ugize igikapu ushaka cyacyo cyose moderi yose wakwifuza niyo yabatari zino wabonye mu hano hakaba hari iyindi wowe ushaka wahamagara kuri izo nimero wagiye ubona muri ibyo bikapu aho ngaho hasi y'ibikapu cyangwa se ku ruhande izo nimero wagiye ubona dukora ibikapu by'ubwoko bwose ni ukuvuga ngo moderi yari yose turayigukorera ntugire impungenge nawe ubutaha hari Everest Made in Rwanda TV kandi ntibagirwe gukora subscribe turabakunda cyane.